Ntuzahure n'umukobwa warakaye, umukobwa wagusuzuguye, kunyujijemo amaso, yenda tuvuge wamupfubije. Nanjye ntereta umukobwa, ndamutereta, ndamutereta, buranze gutereta, ndamutereta, ndamutereta, mugeza hano asa n'uhuye n'abazimu. Ngira ngo umukobwa mbona yahiye, ijisho ryahiye, arabyemera. Tugira gutya, twikuramo ubunyeshu, twigira gutya, twigira gutya. Sinzi indwara narwaye, byahise byanga guhagarara. Ati ariko mfitemo utuntu twa stress. Ati iki? Mfitemo utuntu tw'udu stress. Arashoberwa, ariko komeza nyitegereza, nanjye arabona namurebye, nawe yandebye, none biranze, mbura kubona mbere. Ndimyoza, ndambara, ndasezera, buriya nawe utaha njyana agahinda. Abagabo ahubwo bahura n'ibibazo. Ndagenda, ngeze hepfo, ndenze umurima gatoya w'amasaka, numva biraje, numva birazamutse, nazamutse niruka, ndiruka, nari nshinze amenyo ku muryango, ndagira ni ninjira. Ati iki ni biraje, biraje. Ati biki? Birahagurutse, birahagurutse. Umukobwa ati tureshya gatoya, ati no wowe ukabyara we, nshaka no gupfukama, ahita nsukuma hanze, akinga umuryango. Umukobwa wagusuzuguye. Byaranjabutse, reka byaranjabutse, byaje vuba. Urumva naraterese, ndatereta, ndatereta, ndamushyushya, ndamucakira, ndamucakinga, ndamukocinga, ndamukokinga, ndamuryoshyaje. Agera ahantu mbona yahiye bien, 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 ariko nawe ntiyahise, yarantindije. Noneho bamurashe, mukubita akantu karuzungu, bamurashe, kubita ku buriri, ndamucakiye, ngiye nshinga amavi nka rukara rwa bishingwe, nyashinga, ngiye kumva numva biranjabutse. Birarangiye. Ati birarangiye. Ndambaye akagabo k'akagoryi, uzi ukoze iki? Ndashwara kureka, yambara utwanjye, sohoka, kugeza n'ubu sinongeye gusubira, nta nubwo arongera kundeba no mu maso, yanyica.